Waje gusenga se? Yego. Ubona ko twenyine turi hano. Abandi se bari? Ntabwo baraza. Dutegereje wenda baraza. Se iwanyu barafunze insengero? Natwe barazifunze nyine. Ubuse ubu turabategereza tugeze ibyaha. Ntabwo mbizi pe. Reka turebe nimba hari ubuze abandi. Ko batarahera se bahise barahera. Ah, bahise ntabwo arahagera se. Nawe uje gusenga se? Nanjye njya gusenga. None se mwageze ryari se mwebwe ko mbona mwagira ngo nawe mwageze kare? Twahageze kare nyine. Pasiteri se, pasiteri. Ariko yabwiye ko ari gusanga hano. Ese ko tujya mu materaniro siko yatubwira? Wayimana ndondorume ntiva kuko ntaremye. Yesu ashimwe ahimbaze. Muraho neza. Yesu aguhe umugisha mu mvane. Yesu urashimwe bene data. Ubu nahageze kuyobora intama zanjye. Iyi nkoni nayihawe na muramuze wanjye w'icyenda ayagangayira harya ninde unyingirije harya. Aha. Iyi nkoni nayihawe nande? Ntabwo twari turi kumwe pasiteri. Okay, ubu tugiye gusenga. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Okay, ubu ngubu rero imbaraga zimaze gukora twagiye amafi hasi amafi tusenge tusenge tusenge. Haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya. Hano hantu rero wowe wowe wa mujene wowe ndi kubona ufite ikibandari cy'amafaranga. Yego. Pasiteri dusenge. Dusenge ku kibanda cy'amafaranga ndagisabwa. Haleluya kubera Imana. Kubera Imana. Kubera Imana, kubera Imana. Nawe nawe wana wa mukobwa we nawe rero buriya urasabwa kuzana ahangaha 500,000 uri kumva? Tega amatwi wumve kugira ngo ujye mu mwuka wera. Bafite ikibazo. Ni ukuvuga ngo dutange amafaranga kugira ngo umuntu ajye mu mwuka wera. Kuba mwana we rero ufite ibibazo byinshi buriya uri kumva ayo mafaranga uri kumva hari ukuntu urabona reba hano mundebe mubona nakeneye umukandara se nkeneye umukandara na congo. Ega nawe niko kazi kawe wasabye twebwe ayo tuguha Imana ibwo wakwiyaha umugisha akaza yije neza cyane. Ariko shaka shyira shaka nako nako umwuka wera iryo banda rikuremo tubare turebe. Bandari reka tuze kuza ndaguha iradiyo. Iradiyo. Yego. Iradiyo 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 nta kibazo teka aho ngaho amaturo amaturo amaturo. Ese wowe iki ni ikibazo umukandida abanza gufata wala ngayibaze nyine. Haleluya. Ubu rero icyo ngezweho ni y'amaturo mubanze muture mubanze muture. Pasiteri njyewe wawutura iradiyo tuzatuza twumva akaziki k'Imana reka nkashyiremo akaradiyo akarimo k'Imana. Nabyumvise ndumva ari kazima. Muri biriya haranditse ngo ni ujye uzana ishimwe ritoya ariko rivuye ku mutima. Ntabwo ari ngombwa ngo dutange amafaranga menshi. Wowe ko ufite ibibazo byinshi wa mwana we rero wowe ugiye kuzana 5,000,000 kubera ibibazo ufite byinshi cyane ufite ibibazo byinshi. Hari n'undi mbonye wowe ikibazo cyawe ni kimwe. Ikibazo cyawe, ukumva? Ndi kukureba nkabona hari ahantu mu koridoro ujya ukata ukuntu nijoro, ijoro ryawe ntabyo bishaka. Uzana 5000, 500, 500 nze kubakubwira. Wumvishe? Urayazana? Sha, wowe uranagutsibura. Amaturo, amaturo, amaturo. Nawe rero iri ni ituro ryishimye. Yewe, nta turo mfite. Nta turo ufite? Ay, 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 nase kuko nambuye agatuza ndishimye. Ndi mu mugenzo w'Imana. Kuramo uzana agapira naho n'ituro Imana irishimira. Imana irabyishimira. Pasite, ngiye kuba nkwaye 50, ayandi nzayaguhera kuri telefone. Basha. Ahantu nawe uje kureba hano, nuko rebe ari mu kureba iki? Yabanze batsibura. Dore ko bireba. Abandi basenga bapfutse amaso. Eh? Niko. Ariko pasite, nawe wisubireho. Turi kuza gusenyera mu rutoki, abandi ko basenyera mu nsengero. Wa mwana we, rukumva? Ntabwo uzi insengero barazifunze. Rukumva, insengero zirafunze. Rukumva? Baza impamvu. Ni iyihe mpamvu? Insengero zifunze, rukumva? Zifunze ni nyinshi cyane, izifunguwe ni nkeya. Muri zo zifunze ntabwo zujuje ibisabwa. Ah, si wumva atinjira mu mwuka. Ntabwo ujya amatungo ujya mu mwuka. Haleluya, pfuka amaso dusenge sha, pfuka amaso. Amena, amena, amena. Itorero cy'Imana. Ni icyayo rwose rwose, ni icyayo. Haleluya, Icyayi. muvuge haleluya. Haleluya. Hasha, uyu munsi mwafashwe iwanyu imbaraga z'Imana. Wa musore we rero, wowe ukumva? Ntega amatwi, ntega amatwi. Imyuka yamufashe, imyuka yamufashe, imyuka yamufashe. Wowe, umva se. Muvuge haleluya mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Ubundi ni mwibanje. Wowe ndi kubona wowe ahantu ugiye kugira ukabona ibanda ry'amafaranga, urumva? Ariko nubwo ufite icyo ngicyo wanze gusohora mu mufuka wa mwana, naribonye. Naribonye. Ehe, ugiye kugenda, urukumva? Reba hano. Munsi y'igitanda cyawe hari ahantu wahishe umukobwa, mukure umuvane munsi y'igitanda agende. Ari kwihisha. Yihishe namubonye, irukanka. Irukanka agende mukure hakiri kare mu matarazi, kandi mbonye mama ari hafi y'umuryango. Wumvishe? Mama ari hafi y'umuryango. Haleluya. Haleluya. Ngaho genda si yirukanka. Imana imufashe. Icyoni cyawe. Haleluya. Ayukuri komeza. Haleluya. Ako ya matoko muta yatura niko. Amatoko. Amaturo ufite? Twemeze ngo ikinari ibi. Mwiriwe mu baturage, mwiriwe. Yesu nashimwe. Amakuru yanyu, bite byawe? Wowe uri kujyayo? Oya hano. Haleluya. Buriya Imana irambwiye ati uyu muntu aje kutuvangira. Haleluya. Uyu nguyu ni umwanzi w'amahoro. Uyu mubona ni umwanzi w'amahoro. Mu izina rya Yesu, Imana imushyire ku Mutuze mbabwire, njyewe ngende umuyobozi, sibyo? Ushinzwe iki? Ngende umudegitifu w'akagari. Uyu nguyu ni pasiteri, kuko mbona arimo arabahanurira. Niwe pasiteri. Niwe pasiteri. None hano mwagize urusengero se? Pasiteri yagiye ansigaho. Usigaye bahanurira. Pasiteri utogosha. Pasiteri ni uyu nguyu. Pasiteri Uyu ni yagiye. ikirara, Pasiteri ni yagiye. umutekamutwe. Pasiteri Ubu nta bintu yabatse. Yabitwatse nk'ibiriya do do. Reba kuva ukuntu ari ibi ibintu twavuga ibyo. Pasiteri yagiye ansigaho. Twabujije abantu gusengera hano ahantu hatemewe. Si byo pasiteri, sinabikubwiraga Uyu ko wameze- baradufunga. Uyu bameze nk'igisambo, wowe uri kujya he? Oya, uyu nguyu we ni umuturage. Hasi. Yayaje. Oya, mwicare hasi, nta by'umuturage, ntabwo muri buva aha ngaha. Wowe wazanye abantu gusengera hano mu ishyamba, mu rutoki, mu nsina z'abantu. Wowe. Bazakoze Ariko insengero. wavugana na pasiteri, twibuka turi Kuki abashuka mukemera? Ahantu hari Kera bazakoze Ariko insengero. wavugana na pasiteri, twibuka turi Kuki abashuka mukemera? Ahantu hari Nyine abashuka mukemera nyine, kuki abashuka Dore pasiteri ari mukemera? kutujyanira amaturo do do do. Okay, pasiteri muri mwihorere, uriya namubonye nawe ndasigarana mwebwe. Mwebwe ubwanyu rero ukuntu mugiye kugenda, sibyo? Mwebwe ngomba kubajyana kuko mwarenze ku mategeko. Muyobozi, banza wumve. Buretse, mwarenze ku Muyobozi, banza mategeko. wumve. Njyewe nakubwiye uko pasiteri nagendaga mubaza. Ndanamukoresha ari kwiruka, ariko nta no Kuki abashuka ngo muze gusengera ahantu mu rutoki, mukemera kandi muzi ko hari insengero? Ntabwo twari tubizi nyine, twebwe twari tuzi ko ari iteraniro nyine. Umuntu arabashuka mukemera mukaza gusengera mu rutoki. Ariko ubutayu bubaho. Oya, nta butayu. Muhaguruke tugende, mbajyane ku murenge murisobanurira. Muhaguruke, mufate inzira tugende. Haguruka, haguruka tugende. Hari ntabwo muzabisubira. Mufate inzira tugende. Tony, tugende, tugende. Ejo barabashuka mukaza gusengera ahantu. None se Ngo ni pasiteri. Kujyayo ko Pasiteri ushaka ni uwiki? Ame radiyo yanjye. Yabonye umuyobozi ahita yiruka. Nawe wari uri gusengera hano? Iyi nari ndi gusengera hariya, pasiteri ari kudusengera. Mbese hari abiremewe kuhasengera? Ntabwo byemewe. Ntabwo byemewe. Ntabwo byemewe. Ntabwo wari uri muri aba ngaba. Mbese radiyo yanjye ndabona gute radiyo Nanjye yanjye? ntabwo mbizi. Pasiteri ni umutubu. Mwese yabatuburiye, ntabwo wari urimo. Twese. Yarambwiye. Muzamuke tugende. Nanjye Mu bantu mubare wariye w'abandi. umupira ahubwo. Muzamuke Nanjye bantu tugende. wariye umupira mwana. Umubare w'abandi, tuzamuke tugende. Nanjye pasiteri Umurenge wariye tugende, mujye umupira gusobanura we. ukuntu musengera ahantu hatemewe. Tugende mwihute kandi. Nese ubu ngubu ngenda njya. Ihute, urabisobanura. Radiyo yanjye, man. Ihute. Ngenda njya ku murenge.